mukanya tujye kwakira ijambo ry'Imana. Umuntu utarabona amahoro nk'ayo dufite aze kuzamura ikiganza bamusengere. Ndetse kandi igitero cya nyuma nicyo tugiye kuririmbana kiravuga ngo numara kumwemera nk'umukiza wawe uhamye mu bandi ibyo yagukoreye nabo bahabwa ubwo buntu wahawe. Tujye kuririmbana numara kumwemera nk'umukiza wawe. Mwijuru y'umunyabyaha umwe yihannye mu isi, mwijuru impundu ziravuga. Uyu munsi hari abarenga bati nimufatanye n'ijuru gukomera Imana amashyi, ababyeyi muvugiriza impundu. Oh haleluya, Mana ishimwe. Oh,
byishimo byanjye nasanze bishwe muri Kristo yambereye inkingi ishingikiriza wa mama nijoro yakomeje imigomero inzuzi z'umunezero wanjye nge nahisemo kwibera ahari amagambo amumeza tongere turirimba n'ibyishimo byanjye ibyishimo byanjye nasanze bishwe muri Kristo
fito mukizo yovugira kumama ishuti nana sinizo misi itekarandira kanyingira nibya itangu waka
Mashina imana mureke tuyari imana. Mashiko mana haleluya. Mana shimwe. Mana shimwe. Bega cyifuzo cyiza. Haleluya. Eh mani duhishurire Yesu. Mani shimwe. Abantu nibahabwa ubuntu twahawe natwe. Gari ubuntu watugiriye mana. Gari ubuntu ntago byari imirimo. Byari ubuntu ntago ari kavukire zacu. Byari ubuntu subwiza suburanga sinkomoko samashuri sibifatika bwari ubuntu torero ryose turasenze ngo mana nabandu bahishurire Yesu bahabwa ubuntu twahawe natwe haleluya amen haleluya amen manishime kubwo manishime cyane haleluya dutangiye igitaramo cyacu kiratangiye haleluya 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 mukanya turakira Dorcas na Vestine amashime shikoma nyuma yabo turakira Bosco Nshuti nyuma yaho twakire Dominique Ashimwe nyuma yaho twakire Alexis Dusabe haleluya ariko tukiri kuri iri ndirimbo yego ngo ndinginga umwami kugira ngo nawe umwakire yego tujye guhamagara umushumba wacu aze abasengera yego aze abasengera bashaka kwakira umwami wacu ubanze duhereze imana amashyime cyane twakira umushumba wacu no mushumba w'urembo rw'umujyi wa Kigali no mubyeyi wacu waduteguriye aya mafunguro turimo gufungurira hano imana imuhe umugisha kare umushumba Haleluya. Murambura ibiganza mwese turamukanye. Haleluya, haleluya. Mwaguwe neza. Dushimiye Imana kubwo uyu mugoroba. W'ibyishimo by'akataraboneka dufite hano mu rurembo rwa Kigali. Twakomeje kwakira abashyitsi bagiye baza kwagiza abantu benshi kandi nibyo twifuzaga intego nuko ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bugera ku bantu bose rero ndagira ngo mbere yuko nsoma ijambo ry'Imana tugiye gufatiramo umwanzuro dusenga twumvise ubutumwa bwiza twumvise ubuhamya twumvise indirimbo kandi turacyakomeza no kumva n'izindi ariko ndagira ngo munyemerere nakire abayobozi turi kumwe hano ngiye gusaba abashumba amaparuwase agize rurembo Kigali dufite abashumba 12 amaparuwase 12 batera intambwe bihute baze mbakire nibo twateguranye iki giterane turi mu giterane kimwe mu bikorwa binini bizaranga iki cyumweru twahariye urubyiruko mutera intambwe munyegere hano mutera intambwe mwese abashumba ba paruwase nababonye baje barahari baza turi kumwe n'abantu batandukanye nifuza kwakira mbere yuko nsoma ijambo ry'Imana je nitwa Pastor Valentin Rurangwa ndumushumba mu itorero ya DPR nkaba ndumushumba w'urembo rwa Kigali aba numushumba wa paruwasi ya Nyarugenge reka nongere mbasuhuze mu izina rya Yesu haleluya haleluya ndi kumwe na madame yarambura ikiganza nawe akabasuhuza Yesu ashimwe haleluya mane duhana umugisha
turi kumwe n'umukozi uyobozi ushinzwe ibikorwa mu rurembo rwa Kigali Peter Bandora yarari mu mirimo sindiho mubona hafi natera intambwe yihuse hanyuma abapepere abasuhuze kugira ngo dukoreshe umwanya neza tere haleluya abashumba bandi shobora kuba bagize impamvu ariko harabona hoze ndeba ariko haraba bahagarariye turi kumwe n'umushumba Mutima Jonathan no mu yishumba wa paroisse ya Kicukiro nabasuhuze haleluya turi kumwe n'umushumba Binyonyo Mutware Jeremy ni mushya hani Kigali n'umushumba wa paroisse ya Gasave nicyo giterane cya mbere tubanyemo twamwakiriye muri iki cyumweru nibwo tuzamushyikiriza abakristo muri paruwasi ya Gasave turakwishimiye mushumba nawe suhuza abarahangaha bose haleluya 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 yesu ashimwe cyane turi kumwe n'abayobozi twagize umugisha wo kuba turi kumwe na bayobozi muri komite nyobozi yacu turi kumwe n'umuyobozi ushinzwe imari n'imishinga madame Beatrice ya basuhuza mwese haleluya amen haleluya amen haleluya amen nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kubwo kubana namwe no kubw'uyu mwanya by'umwihariko Imana ishimwe yo yatugeneye aka kanya umuririmbyi yaravuze ngo umpa kanya Yesu nze nkwegere haleluya Imana ishimwe ko yaduhaye aka kanya kugira ngo tuze kuyegera yarakomeje aravuga ngo kuko umwijima ukabije mu isi nibirebire n'ugusuhuza twajya kure Imana iduhane umugisha turi kumwe n'umuyobozi ushinzwe abakozi n'ubutegetsi mu itorero ADEPR madame Gate Sylvestine nawe nabaramutse Uwiteka niwe mana haleluya Uwiteka niwe mana turabasuje mu izina rya Yesu nitwa Gate Sylvestine nkuko umushumba amaze kubivuga nkaba umukristo mu itorero rya ADEPR muri paruwasi ya Gasave uyu n'umushumba wanjye nkaba umuririmbyi muri korali Jehova Jire ariko kandi Imana ikaba yarangiriye ubuntu bwo gukora umurimo muri ADEPR nk'umukozi cyangwa se umuyobozi ushinzwe abakozi n'ubutegetsi Imana iduhane umugisha turabakunda urakoze cyane ndagira ngo n'abandi bayobozi abashumba b'amatorero turi kumwe abavugabutumwa mwaje muri hano mwese tubabwire ko tubahaye ikaze mwiyumve mu ikaze by'umwihariko ndagira ngo mwarimu twahirwa Raimo waturutse Huye waduhaye ubuhamya yongera ahaguruke abasuhuze nawe yiyumve mu ikaze turamwakiriye kandi watuganirije neza twari twarahindanye ariko Yesu aratwuhagira uyu munsi turabashumba kubera ko Yesu yageze mu mitima yacu Mana ishimwe mu ijuru uyu munyabyaha umwe yihannye mu isi mu ijuru impundu ziravuga uyu munsi hari abarenga nimufatanye n'ijuru gukomera Imana amashyi ababyeyi muvugirize impundu oh haleluya Mana ishimwe reka tubasengere Imana kandi dushimire Imana kubw'iyi gahunda y'igitangaza Imana yari mwireba aba bose baza guhindukirira Imana. Naise nibukaga uruhurirane rw'uyu munsi wa gatanu za ndirimbo mwaririmbye birya byose Yesu yabikoze ku wa gatanu kanone. Haleluya! Haleluya!
gatanu mubi ariko ni ibintu byarangiye babyita ngo ni vendredi noir samedi de silence et puis dimanche de fête